urumva ariko rero nyine buriya Imana nayo yagira ngo baturane we nane wamenye urumva shamana nuko nyine ariko rero nuko yagize amahirwe akapfa yihanye ubundi yarabeshyaga uko abeshya ngo isugi ufite abana bajya kwiga no kuvoma umukuru afite 11 twese kubimbwira ari wari ufite n'umusaraba ko nari magaze gutya hano shima babyita kumusomera niba bataramusomera subwo muri kubara ngo arafungura oya nyine hari urabizi hari process zigenda zibanza zikurikirana rero iyo kumufungura nayo nyine bazamusomera kuri uwo munsi bahita banamufungura kuko harya ntabwo ibintu byo mu buyobozi mbizi byo gufungura fata imbago kumugana wawe ko ufata imbago nafata imbago nkaguruka n'igicumba kiragenda sha hanyuma rero reka mbwire abakunzi bacu ba Manzi na Innocente umuntu wenda ushobora kumva akozwe ku mutima cyangwa se abona ubu kameraman nizere ko akaguruka kabaye umuteto kabaye umudido inkovu yaratimbye iyi nkovu nyine niyo yari irimo intuza iyo nitegereje neza nkareba Manzi na Innocente iyo nitegereje neza nkareba Manzi na Innocente ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana Manzi na Innocente nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocente songa mbere turabashyigikiye tuje kandi tubahaye ikaze bakunzi ba Manzi na Innocente TV ni kakanye tubageze ibiganiro bitandukanye uri mu Rwanda ibwota amasimbi muri Aziya muri Amerika Australia i Burundi hose nizere kumeze neza bibaho akanya kamwe umuntu amera neza ubundi bikanga ariko hamwe n'Imana byose bigenda bicamo kandi bikagenda neza ni nk'ibisanzwe ni Aline muri kumwe kuri mikoro za Manzi na Innocente ndi kumwe na mama w'abapampe meze ute shanda gakepe ukuntu meze ntago meze neza ariko kamaso abantu b'inshuti n'abafana ndabacuruje cyane no kuri Imana bamugisha ko muntekereza ku isaha mwaransengeye nunda bashimira cyane ndabacuruje pe abafana banje bose ko ngira beshi biteka bamugisha kumezera ntago meze neza handi kumisa neza ndasa neza ndwaye ese ahubwo mbwira ndi gukorera muri salo mu mutwe ndi hagukorera na salo se sinyesha umuntu nkora muri salo rero ni umujama bita akorera igikondo gukorera neza cyane amwita Samu saloni niwo nkora mu mutwe ni umupape nawe nyine n'umufana ukomeye ariko wumve ngo simeruka kubera uburwayi simerukayo maze igihe nararwaye mva n'umugabo yarankubise nari mfite akaguru kariho igisima nyine none kubera ko navuye mu bitaro ntakize no mu bitaro narabacitse narabuze nishyura nukuri narabacitse bakize mwese nta mituweli nari mfite nta mafaranga nari mfite ese nta bantu bajya bagira kwa kundi abantu bagakusanya nk'amafaranga cyangwa ubufasha bakaguha bakabaguha nyine barayakusanyije bajya kunkuraho igisima urumva n'abarokore babinkoreye kuko nari ndi w'igisima ubwo bajya kukingura ahantu nyine muri prive urumva ubwo ariko kubera ko ntivuje neza imvune yanjye yarangera garuka ubu ngubu akakaguru nyine dore ubona ko kangana uyarangiye rangaruka niyo mpamvu nyine waje kusura ugasana yicara ngaha ubu ntabwo kari gukora nyine ubona ko ukuntu kanaby'imbaganye hose ubwo niyo mpamvu nanjye nkicara nkituriza ahubwo se wari wivuje gute nta na mituweli nta ese ubu narivuze nivuza mba narakize nyine kugira ngo ibyo byose baguhe ubufasha ubuvuzi bw'ibanze ugushyiraho nyine igisima narakubonye njye nabonaga bikomeye cyane burya rero kutivuza neza ntabwo ari sawa nyine bakikizeho nyine kubera nayo navunitse imbuga kujyanye kwa muganga ubu umeze nabi ese nkubwira ko nagiye nanabishyuye nagiye nabishyuye kubera ko nta bushobozi nari mfite ese uwo mugabo we ari hehe ubu ngubu bimeze twaramubuze
niba ngo aragiye Bugande niba yaragiye niho hafi we numenya ari wari ese mwe mwapfuye iki uraho agira amahane ntago nyine agira amahane ko atari n'ubwa mbere sa n'igihe nkubise mu maso ntago amazi isura irangika abantu baravuze ngo ni puraka nawe yesi nyine ako cy'abantu bavuga ibintu bye baranavuze ngo dore imbogo ne yapfuye dore imbogo uzikora abantu bakihamagara umuntu bamubaza ngo kuko ni byanya yapfuye nyagupfa gihe kigiye rwose ni nyagupfa ntago ari puraka ese ibintu bya dore imbogo urabivuga menya nawe nakurije imvune kugira ngo ingaruke ariko wagiyeyo nagiyeyo nyine dukora n'urugendo rw'amaguru niwe no mvune yakashukiye ngo urugendo rw'amaguru ngo kugera aho bamushyinguye kwirimbe ngo ni nk'amasaha 2 ni kure cyane kuko ari we yari yarasabye ese urupfu rwa dore imbogo uruvugaho iki wowe wenda abafana abakunzi bacu wenda dukurikira kuri social media abantu bose ukuntu baba babivuga wowe ubivugaho iki bari ku rupfu rwa dore imbogo rwaratunguranye kandi rero burya dore imbogo nako bamwitaga ngo avuga ngo ntazi gusoma ntazi kwandika ni umuhanga cyane umuntu wasabwe kujya bazamuhamba wa gitifu wabashyinguye izina ry'Imana yaravuga ati mva niba yaruzuye niba nyine haruzuye nta mwanya wo kwegera uruhande rwiwe mushyire hejuru urukundo yaramufitiye sinzi urwo ariko noneho mbere yo gupfa nabwo yabivuze ngo yari yararaze ibintu byose asaba n'imbabazi abantu ariko natunguwe nuko dore imbogo twakoranaga ikiganiro kambwa ati ngende umukobwa ndi isugi ati nanga n'umuntu wankora no ku mabuno nanga n'umuntu wankora no ku mutwe ati ku busugi bwanjye weme urumva nubwo rwawe wese natunguwe no gusanga afite abana bakuru umwana mukuru afite imyaka 11 twabagora umugore burya abantu burya ni bagari ngiye nigira gutya imbone nkubone nuko nanze kugira nyine kujya kwigaragaza mu mafoto buryo yuzwi bose bazagutunga singoba ngo kwe mfisi yagiyeho twari kumwe arimo tukabanyamakuru ngo nabagome ngo nibiki ngase mwana kuri kwica akazi kacu abanyamakuru nabagome ari ababosi bacu ngo ningegira ngo tungo nago baseva kandi nibo bamushyinguje nibo batumye ashyingurwa hashaka bamusuye no kwa muganga bamushyiraho amakaro ibyo yasabye byose aribyo bamukoreye ariko ngo habugaragaye njyewe wenda ntabwo nabashije kujyayo ariko ngo hagaragaye ngo umugabo we ngo wanyawe arimo kuvuga ko nyine urumva dore imbogo mbere yo gupfa hari ibintu byinshi yavuze ngo yanavuze yuko mu bantu bazavuga ijambo ku rupfu rwe hari n'uwo muntu nyine amuvugamo ese Samu Gakire ko nabonye yaravuze ijambo niyo mugabo we nabonye ngo witwa Samu Gakire kita kiza kiruka na bya bitama byacyo nini bagase uriya yari umugabo we urumva mbona arahubutse yiruka mbona niwe uvuze ijambo noneho njye ntabwo nigeze mpegera cyane kubera twasize ku murambo urumva nageze nyine imvune urabona akaguru urabona kanze kubyimbuka imvune yabaye danje mpita njya kwicarana nyine uri mu star ugenda wihutika no kugaragaza ko narembye nanjye napfana nawe mpita nigirana nyine ndiyicara ndabihorera bivuze ngo napfana abantu benshi basigaye bavuga ngo abasitari kugenda bapfuma umusubiriza noneho ngo na Brian nawe ngagiye ko naramubujije kujya iwabo ngo na Brian ngagiye gukurikira ese barimo barabapanga ndabizi nibo babica no kwipanga akazi niko barimo baripanga akazi cyangwa ikindi kintu nabonye abanyamakuru bo mu Rwanda bakunda byacitse urupfu rwa dore imbogo byari bimeze kera inka yagwaga mu mukingo nk'ubu mu mpeshyi inka yaba yanyereye yapfa ntabwo bayigurishaga abantu barayihururiraga kubera bayiriraga ubuntu cyangwa niyakubiswe n'inkuba n'inka yakubiswe n'inkuba ntabwo bayishyuza abantu bagahura ntibakwire dore imbogo yahururiwe n'ikitwa umunyamakuru wo mu Rwanda hava Akagera menya n'abo muri Amerika hari kamera nka 800 yaduhaye ibyishimo urumva ariko rero nyine buriya Imana nayo yagira ngo baturane wenda ntiwamenye urumva ariko rero nuko yagize amahirwe akapfa yihanye ubundi yarabeshyaga uko abeshya ngo uri isugi ufite abana bajya kwiga no kuvoma umukuru afite imyaka 11 twese kubimbwira ari wari ufite n'umusaraba ko nari mpagaze gutya 7 niba atari 8 noneho ndase undi mwana wundi ari he ngo babuze ukuntu bamuzana nyine ni kure cyane hano yasabye gushyingurwa n'abantu bari abenshi nawe Kigali yari isabiye hano bazamushyingura hafi ya ngo gitifu abo yarahambye mu marembe y'abakire urumva kandi ngiyo umuntu yasabye ibintu nk'ibyo ntimubikore birabagaruka byese byangaruka hari icyo mpfana n'abanoza
n'abanyamasheke tuko dupfana ko turi abantu gusa ariyo mpamvu twagiye wenda kubera ko twakoranaga twajya tubitekerezaho tukabirota nyine gutyo ariko ubundi ndarembye akaguru kamereye nabi. Umusaka kanya bimeze gute none se tukumenye rero umuntu wisa kuriza wenda ariko rero n'ubundi ntabwo byambuza kuganira ndihangara kuko burya Imana ni byose. Ese ko twagubanza nkubaza akabazo ko twagusiye uri kubyanga warugiye kujyayo cyangwa waruvuye he nawe burya uri umusitari sazo bisaba ngo ube wicaye usa neza urumva bigusanga ube wicaye usa neza gusa wese ugomba gusurwa n'umuntu yego niyo nta kintu yaguha ariko nabaza kudusekera ntibabura naza kubacunga rero kutapfuye baza kudusekera ntago babura nkabura dore imbogo ngo batangiye kumushyiraho kamera akiri na muzima abantu bakavuga batangiye kumwica akiri muzima urumva benshi cyane abenshi umuntu wamurwaza yarambwiye ati yaratubwiye nako ati ngiye abantu baraza nkajyana urukundo baje kumusura ati kwanza bazanye kamera nabizi ati inkuru zacacanye akiri na muzima bavuga ngo yapfuye nuko ariko nanjye ubundi gusindagire ko hari inkuru numvishe Shanare se man izo nkuru ndi kumva hanze ko ngende ubona nibereye simeze gute inkuru za Sadunda rero Sadunda nyine araho ameze neza baramusese nayo kuri gereza shano kwitwara musuye ese wabonye se ikiganiro bakoze nyine yuko afunze n'ubundi ndabize ko afunze pe ndabize ari inkuru nari ndabize nyine ucina rwaye ako twari tugunda ndabize Sadunda n'inshuti yawe inkuru imeze Sadunda n'inshuti yanjye cyane buriya twarakoranye igihe kinini akiri muzima atarasara ngo ajye mu mafuti bamufunge. Ese umvise Sadunda bamufunguye wabigenzuye nashima Imana n'ukuri umva nino mvure nanagenda uhayikomera ibirori nawe n'ikirori nabura byatuma twibagirwa n'urupfu rwa Torimbo. Sadunda agiye gufungurwa Yesu nashima harya cameraman tariki zingahe niko 10 agiye gufungurwa 10 zakwangaye zukwa 10 zukwa 9 zukwa ka zukunguka kwa munani twatangiye yego uyu munsi gufungurwa Yesu we abantu bari Mana ushimwe Mana uhabwe icyubahiro no kuri kw'Imana Imana igira igihe itanga igisubizo tuzemera tugusindagize rwose yewe nanjye Imana izaba yaranyijije nabizi ni inshuti yawe ni inshuti yanjye cyane ndanezerewe abantu baramubitse ngo yapfuye rero wasanga ari dore imbogo babikaga no ibintu by'iminsi mani ibintu bivugwa ntago biburiye iherezo niba nawe si umusitari buriya nuriya babikaka wasanga ahubwo cyangwa nawe none se koko ibyo bintu ndabibabwiye cyane byabihuha by'abanyamakuru ni inkuru bamwishakira ntago ari inkuru tuba twishakira twaramusuye hari n'ikiganiro cyasohotse nyine bamusuye kuri gereza nanjye nagiyeyo nanjye ni inshuti yanjye rero agiye gufungurwa bazamusomera harya babyita kumusomera niba bataramusomera sibwo muri kubara ngo arafungura nyine hari urabizi hari process zigenda zibanza zikurikirana rero iyo kumufungura nayo nyine bazamusomera kuri uwo munsi bahita banamufungura kuko harya ntabwo ibintu byo mu buyobozi mbizi byo gufungura ariko uwo munsi nyine azafungurwa Yesu we Mana 14 ndagushimye data uri mu ijuru ahubwo bagira 16 bazihorera cyangwa n'ebyiri muzaze kumfata rero sibyo ese wenda nkuko tutarasoza ikiganiro twenda kugana ku musozo bari baramufunze nyine baramubitse ngo yapfuye n'ibiki kumbe dusanga baramufunze famille kubera ngo bari baramubuze ubundi wowe wabura umuntu umwaka cyangwa amezi ukavuga ko akiriho bavuze wibarenganya nta bimenyetso nyine byagaragaza yuko wibarenganye pe nta bimenyetso byagaragaza ko mu Rwanda nta muntu upfa ngo umurambo w'ubure ntago niyo waba uri mu mazi bawukuramo. Ese famille yiwe wenda mwabashije kuba mwavugana cyangwa se mwarasuranye? Shangiye na Innocent we twarasuranye. Innocent n'inshuti yanjye cyane. Yabivugaga iki se? Yarumiwe atungwa no kurira gusa. Anakinnye afite n'umwana wiga nta bushobozi bwo kumugeraho ariko buri arasenga yicara abayisengera Imana ubwo nanjye mu mumbwira aze kunsengera no mvune ndeke n'imisonga yagabanyuka urumva ubwo ubusinzi ukuntu ameze wamugezeho
Innocente twaravuganye kuri telefone nanjye ntago naherukaga kiya ibintu byo kuri telefone mba numva ari ibihugu. Oya hari igihe umuntu atahita abona akanya ako kanya ariko atekereza umuntu tukavugana n'icyo ngomba gukora akumva ko ari mukuri ibyo uvuga. Yego n'icyo ngomba gukora nkagikora ariko nyine nkamwereka yuko muri hafi. Rero nawe humura uhangana uzakira. Mukobwa ngo yarongo washaje ngo aravuga ati nzabibara ngezeyo. Nawe rero ubwo nzabibara mumbwira ngo dore ngo n'umusuhuze n'ukuri. Ibirori byenda ndumva tuzagerageza pe kuryo tuzajya muri ibyo turabizura inshuti. Nago nabura niyo kaba karabaraga kwe unafata imbago kumunga nawe neko ufata imbago nafata imbago nkaguruka n'igicumba kiragenda sha. Hanyuma rero reka mbwire abakunzi bacu ba Manzi na Innocente umuntu wenda ushobora kumva akozwe ku mutima cyangwa se abona ubu cameraman nizere ko akaguru kabaye umuteto kabaye umudido inkovu yarabyimbye. Iyi nkovu nyine niyo yari irimo inuza kandi inkovu nayo irica. Iyi nkovu simbizi ukizayinkura nandi kuvuga irandya rero bukubi biragaragara ibirandya byatari ariko nakundi kigeragezo kiraza nyine kikaza ko kinahetse igisubizo n'igisubizo kiba gihari. Niyo mpamvu bora n'igisubizo nzagitegeza paka nyibonye nkongera nkagenda nk'abandi. Nandi kuvuga ngo abakunzi bacu ba Manzi na Innocente ashobora kuba akozwe ku mutima akareba ububabare mama wa Pampa afite murabizi nawe yaduhaye ibyishimo cyane kandi na n'ubu ndacyabibape nubwo arwaye agerageza nyine kugerageza nkabaganiriza cyane. Rero hagize umuntu ubona ko ari ikintu yakora kuri umurwayi bwe, hagize umuntu ubona yuko yatanga ubufasha kugira ngo n'umubyeyi abashe kuvuzwa. Urumva ko umugabo yatorotse yagiye nawe nta hantu ari sinshaka kuzongera no kumubona aba yibereye gutya nubwo abayisekera ariko uramutse ari ikintu wakora kugira ngo avurwe n'ukuri Imana yaguha umugisha. Nomero ze murazizi cyane cyangwa se mukanyuza ibitekerezo byanyu cyangwa se ubufasha kuri nomero zo kuri Manzi na Innocente ubundi bakabashaho akabasha kwivura. Mama wa Parika tugushimira. Murakoze cyane abafana banjye ndabakunda ndabashimiye. Witeka bamugisha abahezagize azabasubiriza ibyifuzo byanyu mu izina rya Yesu. Amen. Turabashimiye cyane. Ciao ciao.